Hello, hello friends and family, mumeze mute ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye nisere yuko mumeze neza nanjye rero meze neza ndashima Imana uyu munsi rero ndagarutse mu gikoni tugiye guteka isombe mubane nanjye rero muri video yose mbere kukuntu wakwitekera isombe mu rugo kandi ryoshye cyane Mbere yuko rero ntangira kubereka kuko ngiye guteka isombe nshaka kubanza nabereka ibyo ndi bukoreshe yingi ni isombe iseye ni ikiro ahanga mfite n'amavuta y'amamesa niyo ndi bukoreshe ahanga naho nkagira n'ubunyobwa buseye noneho rero kubera ngiye guteka isombe irimo isambaza murabona ko ahanga mfite n'isambaza Mugabo rero niba utarafungura isombe irimo isambaza umva waracitswe ibimeze neza cyane nkoresheje mugabo abarundi mujya munkurikirana ndabasuhuje mwese kandi ndabakunda ariko ntabwo nzi niba mugabo njye numva abarundi bayikoresha ariko sinzi niba ikora ku gitsina gore n'igitsina gabo hose ibindi birungo rero ndakoresha hano mfite ibitunguru bibiri by'umutuku poivro imwe y'icyatsi nkagira amasereri nkagira poalo nkagira persil ndetse ndi bukoreshe na tungurusumu ibi byose rero ngiye kubanza na byose neza mbikorera isuku Ku bantu bashyashya rero kuri Rede TV show njyewe nitwa Rede nongeye kubaha ikaze niba uri kureba iyi video warakoze subscribe ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima niba nawe rero uri kuyireba utarakora subscribe please ndagusabye ikore kugira video yose na uploadinze ujye uhita uyibona noneho rero iyi sombe ngiye kubatekera nta birungo by'amafundi bushyiremo ndi bukoresha ibirungo biri natabaye gusa cyakoze wenda ndaze gushyiramo nk'akamagi kamwe konyine ubundi turakoresha ibirungo biri natural uyu munsi nta birungo by'amafu buri wese rero agira ukuntu ateka isombe nta n'umuntu utazi guteka isombe ari kuko biri kose nyine tuziteka bitandukanye nubwo twese tuzi guteka isombe ariko tuziteka bitandukanye uyu munsi rero ndatekereza ni nayo video ya mbere y'isombe ngiye kubereka uyu munsi ngiye kubereka ukuntu rero wategura isombe kandi ndabizi ko muri buze kubikunda ukuntu nyitegura kuko ibimeze kineza cyane ibifite icyanga noneho nyine wongeye misambaza n'ibindi bindi ku bantu bashyashya rero hano kuri Rede TV show nshisha ama video menshi kandi meza agiye atandukanye ariko amenshi muri yo aba yiganjemo ama video yo guteka mbere kuko wateka inteko zitandukanye zo mu bihugu bitandukanye buri kimwe cyose kijyanye n'igikoni mba ndahangaha ku bwanyu rero na uri kureba iyi video niba uri umukunzi w'igikoni kwa kundi nyine ubushaka utuntu dushyashya inteko nshyashya uko wagenda uhindura ibintu bitandukanye mu byo utekera abantu bawe ndahangaha ku bwawe kandi rero buri ibintu byo guteka mbabwire ntabwo bisaba ubuhanga ahubwo bisaba kuba ubikunda ni nk'uko ushobora gufata ibintu bimwe ukabiha nk'abantu batanu urugero batandukanye ukabaha ibintu bimwe ukababwira uti biri wese nateka uko abishaka cyangwa se wenda muteke wenda n'urugero imvange ariko ibyo batetse wabitestinga ukumva mu cyanga bigiye bitandukanye biri wese rero abafite uko ateka abafite akabanga nyine ashyiramo abafite ukuntu abigenza kimwe rero n'isombe uzarebe hariho abakunda isombe nyine wenda isekuranye cyangwa isyanye n'ibirungo hakaba n'abandi bakunda isombe iseye ukwayo bakaza no gutegura ibirungo ku ruhande kandi buriya no gutegura nyine ibirungo ku ruhande nabwo tuba dutandukanye nibyo rero ngiye kubereka njyewe
kubera isombe iri ukwayo, ibirungo ndabitegura ku ruhande, ariko ndabereka ukuntu mbigenza ku buryo uba wumva nyine icyanga cy'isombe kimeze ukundi kuntu. Noneho rero nashyize isafuriya ku muriro ngiye gushyiramo amamesa ariko dukeya. Noneho rero ngiye gusukamo ya sombe. Noneho rero ngiye kubanza ngende nyikaranga. Iri yonyine nta kindi kintu ndashyiramo. Noneho ikindi cyiza cyo kubanza wakaranga isombe, navuga ngo byica cya kintu uba wumva kimeze nk'ububisibisi. Hari ukuntu uteka isombe naho yashya ariko ukajya wumva harimo akantu kameze nk'agasharira cyangwa se kububisibisi kandi wayitetse umwanya uhagije. Urabona ko ahangaha yari itangiye guhindura ibara, ariko iyo wamanjije rero wayikaranga cya kintu kiba kimeze nk'ububisibisi gishiramo kikavamo. Uko uyikaranga rero ububibona niko igenda isa nk'iri guhindura ibara, itakiri icyatsi cyane nk'uko watangiye uyikaranga. Ugenda ubona ko noneho iri kugenda isa nk'icyatsi ariko kijimye. Isombe rero yarangije guhindura ibara, nk'uko mubibona ntabwo ari ngombwa kuyimazaho umwanya muremure cyane. Uko ukaranga ugenda ubona ukuntu iri kugenda ihindura ibara yijima. Noneho rero ngiye gusukamo amazi, ariko aya mazi arashyushye arabize. Ntabwo ukoresha uyikaranga ngo usukemo amazi akonje, kuko iyo ukoresheje akonje isubira inyuma. Noneho rero ngiye gucishamo akamamiyo gakeya ubundi nyipfundikire menyeretse. Noneho rero mu gihe isombe iriho ngiye kuba ntegura cyangwa nkata ibirungo. Reka nkate na puwavuro. Ngiye gukurikizaho gukata puwaro. Ngiye gukata seleri na persili. Ngiye kurapa rero tungurusumu, ushobora kuzirapa cyangwa se ukazisekura, byaterwa n'uko ubishaka.
ngiye gushyiramo umunyu. Noneho rero nshyize ipanu ku muriro, ngiye gushyiramo amavuta y'ubuto ariko makeya cyane. Noneho ngiye gusukamo bya bitunguru, puwavuro na puwaro. Noneho rero ngiye kubikaranga ariko ntabwo ndi bubiheshe, ni nko kugira ngo ububisi buvemo gusa. Noneho rero ngiye gusukamo na za sereri na persile. Tekera rero ku muriro mukeya kugira bigende bishya buke buke, ariko nyine icyo wirinda ni ukuba wabihisha cyane. Nk'uku nguku bimeze ni sawa, murabona ko byakubiswe n'umuriro ariko ntago byahiye cyane cyangwa se ngo mbeye nategereza ngo bibanze guhindura ibara. Ngibi rero noneho ngiye kubishyira muri blender. Ngiye gusukamo amazi makeya cyane ubundi mbisye. Noneho rero uramutse ushaka kuyiteka nk'uku nguku ariko udafite blender, ibirungo wakata utuntu dutoya cyane. Wabifata ukagenda ukata utuntu dutoya cyane ukabikaranga nk'uko nabikaranze, noneho ukaza kubishyiramo weho bidaseye. Ntabwo byakubuza rero kuyiteka nk'uku nguku ngo nuko udafite blender wenda yo gukoresha usya ibirungo. Kuko buriya nibyo nababwiraga ko biri wese nyine aba afite uko yateka isombe cyangwa se ukaba wayiteka bigiye bitandukanye, ariko isombe ibirungo byayo kuriya mbikaranze n'indi ushobora wenda kuba wabisya nk'uko nguko mbigenje ariko utabanjije kubikaranga ngo use nk'ubipfubije icyangwa uba wumva ko gitandukanye, cyangwa se nk'isombe utabanjije kuyikaranga n'ibirungo wenda nk'uko be wabikaranga, hari ukuntu isombe ishya ariko ukajya wumvirimo akantu k'agashari ukajya wumvira cyafitemo ububisi ukuntu. Iyi ngiyi rero iteguye nk'uko nguko ndi kubibereka uba wumva ari isombe imeze neza ifite icyanga nta kantu k'agashari nta n'akantu k'ububisi. Aha ngaha rero amazi yarasa nk'ayakamye, nongeyemo ayandi n'ubundi ashyushye abize, ntabwo isombe iyo uyitetse ugenda wongeramo amazi akonje. Noneho rero ngiye gushyiramo tungurusumu. Ngiye gushyiramo rero n'amamesa. Murabona ni nk'aho kacyuzuye nyikaranga nakoresheje amamesa makeya cyane. Kuko ntabwo ukoresha amamesa menshi yikaranga kubera na nyuma uburi bwongeremo ayandi. Isombe irimo amamesa iraryoha cyane ariko nabwo ntabwo ushyiramo amamesa menshi cyane. Kuko iyo ushyizemo amamesa menshi cyane ni kwa kundi iyo uyiriye uba wumva hari ibintu mu kanwa biri gusa nk'ibifatira. Aya rero nshyizemo rwose arahagije.
Aha rero murabona ko yamazi ya kabiri nayo yongeye yabaye nka yakamye ariko bitari cyane. Ahangaha rero isombe yari imeze neza, yari imajije kumera nkaho yahiye. Noneho iyo bigeze ahangaha bya birungo waseye nibwo uhita ubishyiramo. Kwa kundi isombe n'ubundi bimeze nk'iyahiye, ubona ko nta kanya kanini gasigaye. Ushyiramo ibirungo waseye rero ukavanga kugira byivange neza. Noneho icyo ngiye gukurikizaho, nk'uko nababwiye nta birungo by'amafu ndi bushyiremo, ariko nababwiye ko ndi buze gushyiramo akamagi kamwe. Niba rero uri umukunzi w'isombe, uzagerageza uyiteke nk'uko nguko nabiberetse, uzayikunda kurushaho. Noneho rero ngiye gukaranga ifu y'ubunyobwa. Ubunyobwa rero nabwo bujya mu isombe. Ubunyobwa upfuye kushyiramo n'ubunyobwa wamanjije wakaranga, uba wumva nabwo icyanga cya cy'isombe gitandukanye. Ariko nabwo ukarangira ku kariro gakeya, ugenda uvanga buri kanya, wirinda kubukaranga kugeza ubwo ushobora kubona bwahinduye ibara cyane cyangwa se bwashiririye. Noneho rero nicyo gihe ngo nshyiremo za sambaza. Ubunyobwa nabwo rero burahiye, murabona ko busa nk'ubwahinduyemo ibara ariko gakeya, kuko ntabwo ureka ngo ubuhindure ibara cyane buse nk'ubushiririye, kuko iyo wabutindijeho bwashiririye nabwo uba wumva icyanga cyabwo kitabaye cyiza. Urabukaranga ariko nyine ntubushirize. Noneho rero mbere yuko nza gushyiramo ubunyobwa, ngiye kubanza nacishamo akamamiyo, kuko nimara gushyiramo ubunyobwa ntabwo ndi bucishemo akamamiyo keretse igihe biraba bihiye birangiye ngiye guteruraho, kuko iyo ushyizemo ubunyobwa ukahita ucishamo n'akamamiyo umva birashirira hasi bihita bishirira. Isombe rero iyo ushyizemo ubunyobwa, ikintu wirinda ni ugucishamo akamamiyo. Aha rero nari ngiye gushyiramo ubunyobwa ariko nyita mbona irafashe cyane, amazi yakamye, niyo mpamvu hano nahise nsukamo ayandi mazi kugira ngo itaza kuba ifashe bikabije. Nshyizemo andi mazi arabize nk'uko nabibabwiye, nta gushyiramo amazi nyine akonje. Ngiye gupfundikira gatoya rero iyita ibira, nimara kubira ako kanya ndahita nshyiramo ubunyobwa, kubera nyine harajyamo ubunyobwa n'ubundi murumva ko isombe n'ubundi nyine iraza gufata. Bisaba rero ushyiremo ubunyobwa isa nk'irekuye nabwo ariko bitari cyane, kuko isombe nziza ni isombe itari ituzi, isombe nyine ifashe. Aha rero yari imajije kubira, noneho rero nibwo ngiye gusubizamo, ngiye gushyiramo
ubunyobwa ariko nubundi ndamanza ncishema kamamiyo kugira ngo kubera njye ushyiramo ubunyobwa ntabwo ushyiramo ubunyobwa nyine ngo uvange uvanga kuri finali isombe yahiye. Nta gisigaye rero ngiye noneho kuyipfundikira ntegereze ubunyobwa bwongere bushye neza nubwo nabukaranze ariko iyo ubishyize mu isombe n'ubundi urategereza ukongera bugashya neza. Isombe rero yahiye noneho ubu ngubu nibwo ngiye gucishamo akamamiyo noneho ndabibatuye ukuntu irimo irahumura iri guhumura cyane ntabwo mushobora kubyumva murabona ko rero imeze neza irafashe ntifashe cyane nyine bikabije kandi nta nubwo ari n'utuzi niyo sombe rero ibimeze neza cyane. Niba rero wenda hari ukuntu wagiye guteka isombe ukumva irimo nk'akantu gasharira cyangwa se yahiye ariko iracyarimo ububisibisi uzayiteke nk'uko nguko nabiberetse uzayikunda pe uzayikunda ndetse cyane kuko nubwo nashyizemo isambaza ariko ushaka kudashyiramo isambaza weho ugashyiramo inyama n'ubundi kuriya nateguye nyine uko nayitetse niko wayiteka icyahinduka nyine ni uko wenda nashyizemo isambaza weho ukaba washyiramo inyama ariko ni sombe irimo isambaza umva uzayigerageze keretse niba udakunda isambaza ariko uramutse ukunda isambaza uzayiteke nk'uko nguko ndagusezeranya ko uzayikunda cyane. None ikijyanye n'ukuntu nyine irimo irahumura umva reka cyombe nkirengagije iri guhumura cyane umva yari iryoshye ifite cyangwa imeze neza cyane uzayigerageze pe uyiteke mu rugo uzanshimira nyuma. Njyewe rero ngiye kuyirisha umuceri ariko wayirisha ubugari kawunga ibirayi ikintu cyose ubona byajyana cyangwa ukunda wayirisha. Mwakoze rero kubana nanjye muri video y'uyu munsi witeka komeze kubarinda no kubagirira neza niba utarakora subscribe ukore subscribe tujye tubana mu mavideo menshi kandi meza agiye atandukanye ndabakunda mwese rero ciao ciao.